Iyo munguze niyo guhanagura hano mu nzu nyine dukora amasuku duhanagura n'ibyangiritse. Ikintu twasabanya ni uko bakora uyu muhanda ukarangira amazi akabona inzira ntazongere kwinjira mu nzu. Icyo basaba ni uko ahantu hose bapavoma cyangwa bagakisha mitiyo zazihamanuramo hari hepfo. Urabona nk'ibi ngibi nubwo byabaye bigejeje isaha nta kintu baradufashe kandi bakagombye kuba babikuyeho umuhanda ukongera ugasubira uko wari uri. Ikintu twasabaga ni ukugira ngo batugire vuba ibintu bive mu nzira. Amazi nyine urabona ukuntu aba yaje ateramo hose urabona ko hari hirya mu magaraje atigeze ajyamo
hano ho niho yibasiye cyane ko naho dukorera amamodoka niho yibasiye cyane. Twebwe imvura yaguye nyine amanura bira bitaka byose abashinwa barunzi haruguru noneho anga ubundi habaga mwicyobo icyobo kinini ariko kibamwe mwamaze ya wasake ariko yaje yose cyasibwe na bira bitaka by'abashinwa kampani yatanye umuhanda ariko ntiyawusoza vuba kandi niyo tugize ikibazo hano nta nubwo baza byibura ngo badufashe ibi bintu byose babikureho wenda dufatanye nanjye urabona ko ndumukanishe hano muri garaje yacu hano hepfo amazi yaruzi ubu ntabwo turi gukora urara kununsa ku nkweto twiriwe tugira gute dutiyura ntabwo twize dukora kwe turasaba ko bakora umuhanda vuba cyangwa se bagasibura zino rigore bagaca umuferege umanura amazi mu gishanga amazi ntakajya yuzura hano baba dufashije kuko natwe kazi kacu kagenda neza. Murakoze yitwa Nshimimana Pierre. Murakoze ikibazo cyabayeho urabona ko ni igihe cy'imvura. Igihe cy'imvura kandi abashinwa batinze gukora umuhanda, uyu muhanda batinze kuwukora. Kuko urabona nk'amarigori bari bakoze uwo munsi niyo yose yamanutse aza hano. Urabona ko natwe byaduteje igihombo. Nk'ubu gucuruza nanjye bisaba kujya kuzenguruka, nta muntu uri buze guparika imodoka muri iki cyondo. Mwadukorera ubuvugizi rwose bakatugirira vuba vuba umuhanda ugakemuka ukava mu nzira. Nuko ngo ikigomba gukorwa rero urabona nk'ibi ngibi nubwo byabaye bigejeje isaha nta kintu baradufashe kandi bakagombye kuba babikuyeho umuhanda ukongera ugasubira uko wari uri. Ikintu twasabaga ni ukugira ngo batugire vuba vuba ibintu bive mu nzira. Iyo niyo nshuro ya mbere bibaye, ariko ikigaragara cyo imvura iracyariho n'ubundi nta hantu birajya n'ubundi imvura iracyaza. Iyo monguze niyo guhanagura hano mu nzu nyine dukora amasuku duhanagura n'ibyangiritse. Ubundi imvura yaguye noneho nyine tujya kubona amazi arakubise nyine ahita yinjira mu nzu. Tugerageje gusohoka nyine ngo wenda tube twafunga aturusha intege nyine turasohoka turagenda. Uri kubona nyine ari amazi yose aturuka iriya ruguru yose araza akaruhukira muri izi. Byatewe nyine n'imvura. Uri kubona amazi yose aturuka hariya ruguru urabona aca ni nk'aho ari rigori yose rero araza kuko nta nzira afite akaruhukira aha hose mureba nyine.
Ikintu twasaba nyine uko bakora uyu muhanda ukarangira amazi akabona inzira ntazongere kwinjira mu nzu. Aha turi ni mu mudugudu wa Karuruma mu murenge wa Jabana ho mu karere ka Gasabo. Imvura yarayiguye mu ijoro ryahisangije ibintu byinshi bitandukanye, harimo amazi y'abaturage, harimo n'ibicuruzwa. Abaturage batuye muri aka gace, cyane cyane abacururiza hafi ahangaha munsi y'umuhanda h'amazi yamanukiye, barifuza ko uyu muhanda wakorwa, aho basaba ko ubuyobozi bubagire neza bwabafasha kugira ngo ibi byendo bibashe kugabanuka muri aka gace. Agahozo Amiela Flash TV.